Gatoya, buretse hari ibintu arimo aravuga. Mwe murumva ibintu ra sibyo? Waratahaga wasinze ukabyutsa abantu? Yesu icyo gihe yari arimo arantereta ntaramwemerera. Ariko ukamwumva, yatereta ukamwumva? Naramwumvaga nkavuga ntaribi nyine tu. Nta ribi, reka tugerageze. Reka mbarabure ndebe, urabizi gukura umuntu. Ariko Yesu ni umwami. Sinzi ahantu biri buherere kuko ubuhamya bwanjye ni burebure, ni burebure. Komeza. I tell you the truth. Nza hano rero. Buretse, aragutereta? Yes. Banza utubwire mu Kuko hari ijoro. abandi arimo aratereta baraza gufashwa, sibyo? Yego. Uratashye nijoro? Ndatashye nkababwira muze. Ubundi mu buzima busanzwe nabaga ndi sober, gusenga nkamara nk'umunota nyine nsenga numvaga biri too much, ariko naba nagatayemo nka gutyo nabicaza nka pororonja basinzira bagasinzira. Wasinze? Nagasinze ndi kurira cyane, nta muntu wankubise, nta muntu wambwiye nabi. Oh Jesus. Najyaga mfata miroir nkireba, nkivugisha nyine ngewe ubwanjye, nkajya nireba nkaseka. Nigeze gukoraho urwenya, comedy, nkajya nivugisha tu, nibwira wari musore kishaka upfuye ubusa. Ngo? Wa musore wapfuye ubusa. None ubu ndashima Imana ko udapfuye ubusa. Simpfuye ubusa. Sister wanjye nyuma y'igihe kirekire ababaye kubera njyewe, ni byinshi namunyujijemo, ariko wari umupango w'Imana kugira ngo nyine gukomera kwayo no gukora bizagaragarira abantu. Nihagira umuntu ugira amahirwe yo kubona ubuhamya cyangwa uri hano ukaba warunzi before, umenye ko wa wundi wa mbere ntabwo akiriho, yarapfuye. Ubu ndi mushyashya. Ubu byibuza hari abantu bake mu bataranyizeraga ntashobora kubwira ikintu, ubu noneho bantega amatwi. Oh, yeah. Njyewe before nari nzi ko abantu baza mu rusengero baba baragoswe, ari abantu bakuru, ari ariko si kugotwa, sorry, ni slang. Baragoswe n'iki? Kugotwa hariya hanze, nko kugotwa nyine, ndabyita gute ra? Nta muntu ubyumva slang, nta muntu? Okay, baguyemo, bafashwe nyine tu. Ariko byarantunguye cyane ngeze Grace Room nsanga abajene niho bari umubare munini. Hari umubare munini nari nzi ko njye abajene b'abasirimu nyine baba mu mbari aho byabereye. Ababaye mu isi yo hanze murabizi, mbavugiye ibintu, umuntu wese wabibayemo biriya bintu arabizi ko n'abantu bari mu kabari baba bikina bavuga ati abantu beza basigaye mu kabari. Gusa nyine naratunguye kugera hano. Impamvu navuze kuri uyu, ndabyibuka iyo nzoga yari yaranjyanye itankoye. Yari ingejeje kuri level mbwira abavandimwe ikintu cya nyacyo nyine ntibagifate sérieux kubera ko bazi ko atari njye uri kuvuga, ari icupa. Byageze ku rwego tubura umubyeyi wacu, umumama twari dusigaranye, 2017, sibyo? Narabahamagaye, nari ndi kumwe na mama njyenyine mu rugo n'ahantu bita i Nyagasambu. Abavandimwe bari bari i Kigali, bamwe bari ku mashuri. Nabahamagaye saa 8 z'ijoro nibwo yapfuye. Yarwaraga asima, yagize crise, abura ubutabazi, tubura ukuntu agera kwa muganga vuba, tubanza kubura uko agenda, birangira. Mission ye nyine buriya ni hariya yarangiriye. Rero gusara kwanjye, njye nshima Imana ko ijya ivura ibisazi bidasabye ko umuntu ajya indera. Gusa urugendo rwanjye rw'ubusazi rwatangiriye kuri iyo saha aho nabonye ko njye narabahamagaye, ndababwira nyine birarangiye. Ngako sha, wagiye unywa nkeya, muhungu. Ubu noneho icupa rikongoje kumubona tuya yapfuye. Ndavuga, ariko si ubundi uba wa mugani, eh? Icupa noneho nkigira inama yo kurireka kandi ndifite nanarinywa, nkajya ndibwira nabi ndi no kurikoresha. Biriya bintu rero naje gusanga bishimisha shitani kandi nta hantu ngihuriye nawe. Niyo mpamvu ndi hano kugira ngo muraburize. Ay, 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 ay. Come on, Grace Room, muraburize. Hey yo! Hey! Buretse gato, nta ndirimbo yo kumuraburiza. Ubu uhagaze aho urimo uramuraburiza. Isi yose mumenye nyine, ndabamuteje amenye ko nta hantu agifite ho kwihisha. Ubuhamya. Ah, ah, buretse nawe. Komeza umuraburize, umuteze isi. Oya, bamumenye, nta hantu agifite ho kwihisha. Ntaho agifite ho kwihisha. Byaramenyekanye kabisa. Yaratsinzwe, ntaho agifite ho kwihisha, ibye byarangiye. What? Rabura se, muraburize. Reka muraburize mfashe kuri sister wanjye kuko hari igihe. Hey yo! Yes! Hari igihe ahari yatinda kumva azi ko ndi njyenyine, ariko mfite abantu bangose benshi. Mama we, njye ntabwo ngukunda, ndagukunda cyane, kandi Imana mukorera irakora. Ndashima Imana ko iryo joro mama agenda, mu gitondo cyaho. Uwo sister ufashe mwamaze igihe mutavugana. Wavuze ngo yajyaga akubwira niwe ukamubwira nabi. Sinigeze kubwira ko nzakugirira nabi ra, ngo nzamwica nyine, mba mfite n'isoni zo kubivuga. Icyo gihe sinjye wavugaga. Bivuge, bivuge. Gusa ikiza mfite abavandimwe b'abasirimu bakunda Imana, banumva ibintu, basobanukiwe ko icyo gihe atari jye. Oh, thank you, Jesus. Iryo joro rero mama agenda, nari ngikomeza igitondo.